Ndabasuhuje cyane. Amazina yanjye ni nutritionist Claudine Umulisa. Bahaye ikaze abadukurikiye kuri urubuga rwa Nutrisante. Nutrisante ni ikigo gitanga ubujyanama n'ubuvuzi ku mirire hifashishijwe imirire ndetse n'imbonezamirire. Tugiye kuganira ku bijyanye n'indyo yuzuye. Tugiye kureba indyo yuzuye ese ni iki, turarebera hamwe Rwanda rw'ahashize ndetse no mu Rwanda rw'ubu ngubu. Indyo yuzuye cyangwa se n'ibihe biribwa bari bafite ndetse n'ibihe biribwa ubu ngubu bihari. Ese ni izihe ndwara zari ziganje mu Rwanda rw'ahashize? Ese ubu ngubu ni izihe ndwara ziganje? Twongere turebe noneho muri rusange nk'umwanzuro, ese indyo yuzuye ni gute yagakwiye kuba imeze? Yagakwiye kuba igizwe n'ibiki? Ni iki umuntu yagakwiye kurya mu mafunguro ye ya buri munsi kugira ngo arusheho kugira ubuzima bwiza? Mu Rwanda rwo hambere bari bafite ibyo kurya mu by'ukuri bihagije. Turareba ese ni gute babihuzaga kugira ngo bibashe kuba ari indyo yuzuye. Ubundi mu Rwanda rw'ahashize mu biribwa byabo cyangwa se amafunguro yari higanjemo ibishyimbo, ibijumba, amasaka, imboga, ariko cyane cyane imboga zabonekaga ni imboga bita isogi. Baryaga imbuto, ariko wasangaga cyane cyane abarya imboga n'imbuto ari abagore n'abana, aho abagabo bo ntabwo baryaga imboga n'imbuto, ntabwo byari ibintu biri common ku bagabo. Ikindi wasangaga amazi bavugaga ko ari ay'amatungo, ntabwo kunywa, ikigereranyo cyo kunywa amazi ntabwo cyari kiri hejuru, wasangaga ahubwo mu binyobwa byabo higanjemo imitobe, urwagwa, yego n'ibindi. Mu by'ukuri nubwo bari bafite ibyo biribwa byose kandi bihagije, ariko wasangaga hari indwara ziterwa n'imirire mibi, bitewe n'uko batari bafite ubumenyi buhagije bwo guhuza ibiribwa bitandukanye bibe byaba indyo yuzuye. Ugasanga ikigereranyo cyo kubura amaraso kiri hejuru mu bagore n'abana, ugasanga igwingira riri hejuru, ugasanga mu bagabo kuko badafata imboga n'imbuto tubona nko mu birinda indwara, ugasanga nabyo bishobora kuba byateza imirire mibi. Rero ibyo byose iyo tubirebye usanga izo ndwara zitandukanye nko nka anemi cyangwa se kugira amaraso adahagije mu bagore n'abana, igwingira mu bana, byari biri hejuru. Nubwo ibyo kurya byari bihari kandi bihagije, ariko wasangaga kwa kubihuza cyangwa se ubumenyi bwo gufata ibiribwa bitandukanye ku munsi kugira ngo bibarinde uburwayi butandukanye cyane cyane nka bwacyi mu bana, wasangaga biri hasi cyane. Wasangaga bazi no kubireba bati umwana umusatsi waracuramye. Ibyo byose byaterwaga n'imirire mibi ndetse no kudahuza ibiribwa bitandukanye kugira ngo habashe kuboneka intungamubiri, ndetse no kubura kw'amaraso mu babyeyi batwite ndetse n'abana byari biri hejuru cyane kubera kudahuza, kutamenya cyangwa se ibiribwa n'ibihe biribwa bafata kugira ngo be kugira icyo kibazo cy'uburwayi bwo kugira amaraso macye. Si ibyo gusa, ahubwo hari n'uburwayi bwa diyabete, babyitaga ngo ni igisukari, aba umuntu kikaba cyanamwica. Ariko urumva ubwo bumenyi bwo guhuza ibiribwa bitandukanye kugira ngo arebe uko yagabanya icyo gipimo cy'isukari mu mubiri, ubwo bumenyi ntabwo bwari buhari. Mu Rwanda rw'ubu naho ni ibisanzwe nk'uko twavuze mu Rwanda rwa kera, ibiribwa cyangwa se ibyo kurya birahari kandi bihagije, ariko usanga kwa kugira choice cyangwa se amahitamo ku biribwa bifite intungamubiri cyangwa se bifite icyo bimariye umubiri ariho hari ikibazo. Usanga mu Rwanda rwa none ibiribwa byinshi higanjemo ibyakorewe mu nganda, niyo mafunguro yacu menshi cyangwa se niyo mafunguro abantu bafata cyane kurusha ayandi, kandi ayo yose afite aho ahuriye n'indwara zitandura nka hypertension, umubyibuho ukabije ndetse na diyabete. Ibyo ngibyo byose ni kwa kutahuza cyangwa se kwa kudafata ibiribwa umuntu yagakwiye gufata ku munsi ndetse mu kigereranyo gikwiye. Rero ibyo byose bishobora gutera, tuvuge urugero mu bagore, umubyibuho ukabije ugeze ku kigero cya 26%, urumva ni ikibazo gikomeye, uragenda uzamuka niho havamo izindi ndwara zitandukanye. Cyakoze tugereranyije u Rwanda rwa kera n'ubu ngubu, igwingira ryaragabanutse, ubu rigeze kuri 33%. Biragaragara yuko nubwo hari intambwe tutaratera,
mu bijyanye no kureba cyangwa se no guhuza ibiribwa dukwiye gufata mu funguro yacu buri munsi, ariko hari ikigabanuka. Igwingira mu bana ryaragabanutse, umubyeyi asigaye azi ko kugaburira umwana indyo itandukanye nabwo ari ingenzi. Nubwo bwose ntawe turagera, turacyafite urugendo rurerure. Rero mu Rwanda rw'ubu ngubu usanga abantu imirimo yabo ya buri munsi cyangwa se akazi ka buri munsi tuba twicaye ahantu hamwe, ntabwo dukora urugendo rw'ahantu harehare nk'igihe cya kera ko bakoraga imyitozo ngororamubiri, ukabasha kugenda ahantu harehare n'amaguru bakabasha guhinga, bityo ibyo bariye cyangwa se ibyo binjije mu mubiri bikabasha gusohoka kuko barakora babiri icyuya. Mu gihe usanga muri iki gihe abantu no gukora siporo biri hasi cyane, cyangwa se kuba wagenda ahantu hanini biri hasi cyane, ugasanga niba turi ibyo biribwa umubiri urabibitse gusa ntago ubasha kubikoresha kugira ngo ubashe gusohoka. Rero aho ngaho niho bifitanye cyangwa se niho bifite aho bihuriye n'izi ndwara zitandura zose za hypertension na za diabete n'izindi zose. Tumaze kureba uko kera babagaho ndetse n'uko mu Rwanda rwa none babaho ndetse n'imyitwarire mu bijyanye n'imirire. Ubu ngubu noneho tugiye kureba indyo yuzuye ni iki, ese ni ibihe biribwa umuntu ashobora guhuza kugira ngo abashe kuba ariye amafunguro cyangwa se indyo yuzuye ku munsi. Indyo yuzuye ubundi ni ibiribwa bitari munsi ya bitanu umuntu afata ku munsi. Ibyo biribwa bikaba bifasha mu gukorwa neza k'umubiri cyangwa se mu kubakika neza k'umubiri kugira ngo umubiri urusheho kugubwa neza. Tugiye kurebera hamwe ibyo biribwa cyangwa se ayo magroupe. Ni amagroupe arenze umunani, ariko twe turibanda ku magroupe umunani. Noneho umuntu agenda arebamo ese ku munsi nafashe ibiribwa byibuze bitari munsi ya bitanu. Reka duhere ku bwoko bw'ibinyampeke. Muri ibyo binyampeke tubonamo umuceri, tubonamo ibigori, tubonamo amasaka, tubonamo uburo ndetse n'ibindi n'ibindi. Ibyo binyampeke bifasha umubiri kuha imbaraga cyangwa se mu bitera imbaraga umubiri, kuko umubiri uba ukeneye imbaraga kugira ngo mu kazi ka buri munsi cyangwa se mu buzima bwa buri munsi umuntu abashe kubona imbaraga zo gukora activities zose muri rusange. Mu mafunguro yacu nanone tukareba ko harimo ubundi bwoko bw'ibiribwa cyangwa se indi groupe y'ibinyamisogwe. Mu binyamisogwe tubonamo ibishyimbo, tubonamo amashaza na soya ndetse n'ibindi. Ibyo byose rero bikungahaye kuri proteine cyangwa se byifitemo amaproteine afasha mu kubakwa k'umubiri. Rero umubiri ntabwo ukeneye imbaraga gusa, ukeneye no kubakwa. Muri ibyo tubuze byose tubasha kubonamo intungamubiri cyangwa se ibufasha mu kubakwa neza kwawe. Twongera kubona ibinyabijumba. Ibinyabijumba harimo ibijumba, byaba ibijumba by'umweru cyangwa iby'umuhondo, harimo ibirayi, harimo ibitoki, harimo amateke, harimo imyumbati ndetse n'ibindi. Ibyo byose nabyo biri mu bitera umubiri imbaraga kugira ngo ushobore kubona imbaraga zo gukoresha muri activities za buri munsi. Si ibyo gusa, ahubwo tubona ubundi bwoko bw'ibiribwa harimo imboga. Imboga tuzigrupa cyangwa se tuzicrasifyinga mu moko atatu. Harimo imboga zikungahaye kuri vitamine A, urugero nk'amakaroti cyangwa se karoti. Harimo n'ibihaza. Turongera tukabona izindi mboga rwatsi cyangwa se imboga zisa n'icyatsi zifite ibara ry'icyatsi cyinshi. Dukunda kuzita imboga rwatsi. Harimo dodo, harimo epinari, harimo brokoli, harimo shufureri, harimo isombe, harimo izino mboga z'ibishyimbo bakunze kuzita imishogoro ndetse n'izindi zose zifite ibara ry'icyatsi. Izo zose nazo ziba zikungahaye ku mavitamine ndetse n'imyunyungugu itandukanye umubiri uba ukeneye kugira ngo umubiri urusheho gukomeza gukora neza. Rero ubundi bwoko bw'imboga n'izindi mboga zose zisigaye zifite ibara ritari icyatsi ndetse zidakungahaye no kuri vitamine A iri hejuru cyane, nubwo nazo zifite vitamine A. Harimo inyanya, harimo ibitunguru, harimo na kokombure ndetse n'izindi zose akenshi dukunze kuzirya ari mbisi cyangwa se zo dukunze gukoresha amasalade. Ubundi bwoko bw'ibiribwa butagomba kubura mu mafunguro yacu harimo ibikomoka ku matungo. Ibikomoka ku matungo nabyo ni ingenzi cyane kuko bifasha mu kubakwa k'umubiri, kuko harimo proteine zifasha umubiri mu kubakwa kwawo. Twabonye izikomoka mu bihingwa ndetse tugiye kureba n'izikomoka mu matungo. Harimo inyama, harimo amafi,
harimo indagara cyangwa isambaza, harimo amata ndetse harimo n'amagi. Nabibutsa yuko proteine dukura mu matungo ari zo proteine ziba zuzuye cyangwa se nizo ziba ziri complet. Zira dusanga mu bihingwa bisaba yuko tugenda duhuza ibyo bihingwa kugira ngo tubashe kubona proteine yuzuye. Urugero, mu ngano habuzemo amino acid yitwa lisine. Iyo dufashe ingano tukazihuza n'ubunyobwa cyangwa se peanut butter, ahangaha tuba dukoze proteine yuzuye. Urundi rugero, niyo duhuje ibishyimbo ndetse n'umuceri, aho naho tuba dukoze proteine yuzuye, kimwe n'uko iyo dufashe amashaza n'umuceri tuba dukoze proteine yuzuye. Rero murabyumva yuko ari ingenzi kumenya niba dufashe proteine zo mu bihingwa ni proteine ziri complet cyangwa se zituzuye. Birasaba ko tumenya uko duhuza ibyo bihingwa kugira ngo tube dufashe proteine yuzuye cyangwa se iri complet. Hariho n'icyiciro cy'imbuto. Ni ubundi bwoko bw'ibiribwa nabwo butagomba kubura amafunguro yacu ya buri munsi. Imbuto ni nyinshi, harimo amapapayi, harimo inanasi, harimo imyembe, harimo imineke, harimo watermelon n'izindi nyinshi. Imbuto turazifite nyinshi, ubwo umuntu agenda areba niba byibuze yafashe urubuto rumwe cyangwa se ubwoko bumwe cyangwa se niyo yarenze ubwoko bumwe mu mafunguro ya buri munsi. Hari ubundi bwoko cyangwa se ikindi cyiciro cyangwa indi groupe y'ibiribwa, harimo twavuga no ku binyamavuta. Ibinyamavuta nabyo turabikeneye mu mubiri, ntabwo dukwiye kubyirengagiza kuko nabyo turabikeneye, cyane cyane ko hari amavitamine, urugero nka A, D na K na E. Izo ngizo zirakenewe gutwarwa n'amavuta cyangwa se n'ibinyamavuta. Iyo turiye ibiribwa birimo izo ntungamubiri ntitubashe kubona amavuta abasha kubyinjiza mu mubiri, kiba ari ikibazo gikomeye, ubwo tuba tuzitakaje. Rero ni byiza ko ibinyamavuta nabyo biza mu mafunguro yacu, ariko nabwo mu kigereranyo gikwiriye, ntabwo tugomba kurenza urugero. Rero twasangamo avoka, avoka nazo zifite amavuta, twasangamo amavuta dusanzwe duteka, yaba aya olive, yaba y'ibihwagari, yaba andi yose muri rusange. Ibyo byose biba bikenewe kugira ngo umubiri urusheho gukomeza gukora neza. Tumaze kubona amoko arenga atanu, ushobora kureba ukavuga ati ese muri ibi byose nabifashe cyangwa se nta na kimwe natakaje ku munsi. Nta nubwo twakirengagiza ubwoko bw'ibinyobwa cyangwa se bw'ibyo kunywa, harimo amazi, harimo amata, harimo amaji. Ibyo byose umubiri uba ubikeneye, kuko ntabwo warya gusa ngo kunywa ubireke. Ubwo hari ikigereranyo cy'amazi umubiri ubikeneye ku munsi utaba uri kugeraho. Rero ubwo bwoko bwose urareba ukavuga ati ese byibuze butanu nabashe kufataho ku munsi. Tukabasha kureba niba ku munsi tubasha kubigeraho kugira ngo twirinde za ndwara zitandura, cyane cyane umuvuduko w'amaraso uri hejuru, harimo za diyabete, harimo umubyibuho ukabije. Tukareba ese dufata mu kigereranyo gikwiriye, niba twafashe indyo yuzuye n'ikigereranyo gikwiriye. Ese abana bacu ibyo bafata koko ni indyo yuzuye cyangwa se bafata ku bwoko bwose bw'ibiribwa, kugira tubarinde kugira ibibazo by'imirire mibi. Si abana gusa ahubwo n'abantu bakuru n'abantu bose muri rusange, kuko n'ubuzima bwa buri wese muri rusange. Turabashimiye cyane ababashije kudukurikira mu kiganiro cyacu ku ndyo yuzuye cyangwa se ku mirire, ni gute twarya kugira ngo turusheho kugira ubuzima bwiza. Mwakoze cyane kudukurikira, naho ubutaha mu bindi biganiro tuzatubagezaho ku bijyanye n'imirire. Abadukurikiye mwe kwihererana ubumenyi, musharinge n'abandi, mwibuke gukanda subscribe. Murakoze.